nyiragitwawe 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 habayeho umugore witwaga nyiragitwawe yari umukobwa mwiza cyane w'umutware Sakikeye. Uburanga bwe bwatangarirwaga na benshi, yararenze abandi bagore mu bwiza. Amoko menshi y'abakungu mu bwami yateraniraga kwa Sakenga. Bavandimwe, mwakoze gukora urugendo rurerure muzi wacu. Ndabizi neza umukobwa wanjye azabona umugabo murimo. Nyabuneka emerera umuhungu wanjye muzabane. Sinshaka kurongorwa n'umuhungu wawe cyangwa undi wese wo mu bahungu bawe. Urambabaje cyane. Imana izaguhane. Ndakuvumye kandi uzanzanira inda y'indaro. Ninshaka abana nzagira abo nshaka bose uko mbyifuza. Nta mugabo nshaka. Uzanyubakira inzu umpe n'ishyo ry'inka ubundi undeke nibere. Hashize igihe musaza wa Nyiragitwa ararongora. Nyiragitwa ariyereka n'ishyo rye muri ibyo birori. Buri wese ataha avuga ko Nyiragitwa ari ufite inka nziza muri ako karere. Nyuma y'ibirori Nyiragitwa yagiye gusura muramukazi we, asanga musaza we n'umugeni we bahuze. Nyiragitwa yarategereje ariko ararambirwa, nuko ataha ababaye. Kwikura mu gahinda, Nyiragitwa yashoye inka ze ku iriba. Kuri iryo riba Nyiragitwa yahasanze izindi nka nziza cyane n'umusore w'ubwiza n'igihagararo. Cyo ngwino turamukanye. Nyiragitwa yagiye ahura kenshi na wa mugabo nyiri inka nziza inshuro nyinshi, maze Nyiragitwa amutumira iwe. Munyanora ahageze, umuja wa Nyiragitwa uko Nyiragitwa yamuhaga ikintu undi yarangaga. Ngaha akira itabi. Iri tabi rirabishye. Ngaho gerageza usome kuri uru rwagwa. Kuma ibintu bibishye. Wenda wakunda urwaga rw'ubuki kurusha iya rundi. Oya rwose. Ahubwo ni wowe nakunda. Muri iryo joro haza umujura, nuko wa musore akiraba kwa mujura ahita amwica. Ugira umugore? Oya. Nutaha ugeze mu rugo ubabare cyane kandi wange kunywa amata n'inzoga. So nakubaza icyo wabaye umubwire ko ushaka kurongora Nyiragitwa, umukobwa wa Sakega, ariko umubwire ko ufite ubwoba ko hari igihe bitashoboka. Byagenze bite muhungu wanjye? Sinzongera kunywa amata n'inzoga. Ndi mu rukundo na Nyiragitwa kandi ndashaka kubana nawe. Gusa ntibishoboka kuko yabenze abantu benshi. Ngomba kwiyahura. Mfite ubutunzi bwinshi. Ngomba kubakorera ubukwe. Igitondo cyakurikiyeho Ribakare yateguye inkwano nyinshi kandi zihenze azijyana kwa Sakenga. Akiriza impano ziba ingurane yo kugira ngo Nyiragitwa yemere kubana n'umuhungu wanjye Munyanora. Sinshobora kwemera iby'ubu bukwe. Umukobwa wanjye niwe ufata icyemezo. Urabona se ni imisambi itaboshye neza? Urabona utu duseke tudatatse neza? N'ubu buriri butoroshye? Sibyo se? Ese urabona atari njyewe mugore mwiza wa mbere ubonye? Yego. Ubwire umuhungu wawe azagaruke nyuma y'iminsi 8 kandi tuzahita dukora ubukwe. Yego. Ariko ku rundi ruhande mu mipaka y'ubwo bwami, umwami yari mu ntambara. Bwamanyi nawe aratabara. Ntabwo ugomba kugenda, ndagusabye guma hano. Nzakugorera ibyo ntunze byose.
umwami ahamagaza abatware be ngo bamufashe intambara. Tugomba gutegura neza amazu yacu tukitegura abarwanyi bacu. Tuzi ibibera mu gisirikare, ntitwigeze tujya ku rugamba. Reka mbabwire ibyabaye ku ngabo zacu. Data bukwe yarashwe mu itako ry'iburyo, ariko aracyahumeka, kandi azazana inka nyinshi zirimo n'imbyeyi umwami yamugabiye kubw'umurava we ku rugamba. Umugabo wanjye nawe yarwanye neza, kandi azazana inka yanyaze ku rugamba. Umuja wacu yahawe imfizi itagira uko isa. Naho umugabo wa mwisengereza wanjye azazana agacuma kuzuye imishumi yo kuzajya ateranya imyenda yacitse. Ngomba kugira icyo nkorera umukazana wanjye. Biriya bintu akeka bizaba mu minsi iri imbere bizateza umwiryane mu muryango. Abagore batangiye kwenga ibitoki bitegura abagabo babo bavuye ku rugamba. Ubwo ingabo zavaga ku itabaro, ibyo Nyiragitwa yari yarahanuye byose byabaye impamo. Ariko nyirabukwe wa Nyiragitwa ahangayikishwa n'iyerekwa rya Nyiragitwa. Nyiragitwa ni umupfumu kandi yahanuye ibizakubaho ubwo wari ku itabaro. Yari azi ko uzaraswa ugakomereka. Umvise ko wari uzi ibizatubaho turi ku rugamba, kuki utabimbwiye mbere? Yego, uko ni ukuri, ariko simfite umutima mubi. Natandukanye n'umugabo wanjye wa mbere kuko atakundaga inka. Sinakundana n'umugabo udakunda inka, kandi nari mbizi neza ko data bukwe yari kuza iwanjye agashaka kungira umugore we muri benshi afite. Wenda kiriya gikomere afite mu itako ni igihano cy'uko yashatse kundambagiza, ariko rwose singiye wamukomerekeje. Yego, ni ukuri koko nari nzi bizaba ku barwanyi ndetse n'uko bazarwana. Muramu wanjye yanyaze ibintu bidafite akamaro yakabaye anikorera ku buryo bworoshye. Ibyo yabikoze inka zimukikije. Ariko ni urukundo nkunda umugabo wanjye rwatumye byose bishoboka. Narebye ukuntu akunda inka n'uburyo yitondera abanzi bacu, kabone n'ubwo yaba asinziriye. Umwami ati simbona icyaha Nyiragitwa yakoze. Mpaye Nyiragitwa ubuyobozi n'ubushobozi ku bana banjye bose, abahungu n'abakobwa. Kandi uwo ari we wese uzagusuzugura uzamunyage ibyo atunze. Uko Nyiragitwa yahindutse umuntu ukomeye w'ikirangirire kandi ufite imbaraga n'uburenganzira bwose. Nyiragitwa n'umugabo we baratunganirwa. Nyiragitwa we, Nyiragitwa we, Nyiragitwa we, Nyiragitwa we, Nyiragitwa we, Nyiragitwa we. Nyiragitwa bamukoye inka, ati nge ndigumanira inka. Sinshaka gushaka we, uwo mugabo asubireyo, uwo mugabo asubireyo. Cyo ginyambo, izo nyambo bateze neza renda ku mihigo.